Iyi ni radio ijwi rya rubanda. Urubuga rwa twese ijambo ni iryanyu. Ibibazo by'i Burundi tubibona dute? Twagira nama ki abavandimwe bacu b'abarundi muri iki gihe. Ku cyumweru tariki ya 14 z'ukwa gatandatu 2015 mu gihe cy'urubuga rwa twese, radio ijwi rya rubanda yakoresheje ikiganiro mpaka isaba ababishaka bose kugira icyo bavuga ku bibazo bivugwa ubu mu gihugu cy'u Burundi, ku mpamvu zabiteye, ku migambi n'imyitwarire ya opposition na société civile y'u Burundi, hamwe no ku bihugu by'abaturanyi nk'u Rwanda cyangwa byampatsi bihugu byerekanye ishishikara ridasanzwe mu kwenyegeza akaduruvayo kaharangu. Muri iki gice cya mbere cy'urubuga rwa twese rwo ku itariki ya 14 z'ukwa gatandatu, Bwana Gahunde Chaste aratwibutsa muri make ukuntu ikibazo cy'i Burundi giteye ubu. Ndabashimira mwese abashoboye gufata umwanya wabo bakaba baje hano kuri radio ijwi rya rubanda kugira ngo tuganire ku bibazo by'abavandimwe mu Burundi nk'uko twabibateguje. Nagira ngo mu gutangira umwe muri mwe abe yatwibutsa uko icyo kibazo cy'u Burundi kuri iki gihe giteye, ukuntu cyavutse naho kigeze, noneho duhereye kuri ibyo turebe ukuntu twabiganiraho n'ingaruka zabyo, turebe mbese ukuntu byagenda. Nagira ngo hawe winjiye uvuga ngo iki kibazo cy'abarundi kiratureba, watubwira impamvu ukuntu icyo kibazo cyavutse n'impamvu wasanze ari ngombwa kuza kukiganiraho muri iki kiganiro. Murakoze. Mu by'ukuri rero kiriya kibazo kivutse i Burundi cyabaye nk'icyiza nyine mu gihe abantu bari batangiye kugira icyizere igihugu cy'u Burundi, cyane cyane kubera ko tuzi ko mu myaka yashize u Burundi bwagize ibibazo by'intambara ndetse n'umwiryane ushingiye ku moko, abatutsi bica abahutu biba birebire, abahutu barahunga n'abahutu baza kongera nabo gufata intwaro bagerageza kurwana. Muzi ko naho bigeze kugera bagakora amatora mu myaka za 1993 hajyaho umuperezida Melchior Ndadaye witorewe na rubanda aza kwicwa, nyuma byaje gukomeza, amaze kwicwa nuko uyo yongera gusubira ku butegetsi, nyuma haza kubaho rebelio zarwaza abantu barwanye b'abahutu cyane cyane ngira ngo muri imitwe nka za FNL parpe hutu, muribuka za ishyaka rya Prodebu ryaturukagamo Melchior Ndadaye nabyo ko ryakomeje kurita kugeza icyo gihe, hanyuma baza kugera ku mugihe cy'amasezerano bamwemeranwa uburyo cy'igihugu cyabo cyaba guverine mu buryo bwo gusaranganya. Ibyo byari twari tumaze kubimenyera, byari bimaze nibura imyaka igera hafi ku icumi u Burundi rwose tubona ari igihugu umuntu yafataho ubw'icyitegererezo mu rwego rwo kuva mu ntambara, abantu bakaba babasha kudesinya cyangwa se kudesina umurongo igihugu cyayoborerwamo kandi bikagenda neza. Rero uko kiriya kibazo cyaje gutangira, nyuma hari ikintu burya kuri ino si n'ubu ngubu gusa, uretse ko hajeho ibintu bya mugihe bya si cyangwa se ibyo bita globalization, ariko na kera n'ubundi abakurikiranira hafi bya politiki ndetse bakareba ibyitwa amarevolution, revolution n'ibira by'impindura mitegekere, bavuga yuko rwose revolution is contagious, ni ukuvuga ngo revolution irandura, ni nk'indwara abantu bayifata nk'indwara ifata umuntu umwe ejo igafata undi. Ibyo byavuzwe abashakashatsi bakurikije observation bagiye bakora mu gihe kirekire, bakareba uko mu gihugu kimwe hamo revolution tugacyaye ku gihande. Ngira ngo mu myaka ya 1960 igihe Afurika yabonaga ubwigenge, mwarabibonye uko revolution zagiye zigenda, igihugu kimwe kikagira revolution uyu munsi, cyane cyane izo revolution zari zishingiye ku kwirukana abazungu ngo ibihugu bibone ubwigenge, ukabona revolution ibaye none hano, ejo igafata ahandi,
naho ugasanga mu byukuri abantu burya hari ukuntu barebanaho epi n'abaturage hari ukuntu bumva bafitanye amasano ku buryo ibaye hamwe bijya ahandi. Ubwo rero urebye nko guhera mu myaka ya hejuru gatoya y'ibihumbi bibiri na cumi mwabonye ibyabaye muri biriya bihugu bya Afurika by'Abarabu, aho mwabonye abaturage bahaguruka bakirukana ba perezida, ibi byaravuzwe ibyo bise printa arab kugira abaturage bakumva ko koko basubiranye ubutegetsi, basubiranye bwa bubasha bwabo bifitemo, bagakora ku buryo bakuraho umuperezida batishimiye. Hanyuma ariko ibyo byagumye mu Barabu gusa, kuko byaje no kugera mu gihugu cya Burkina Faso. Mwabonye umwaka ushize uko byagendekeye umugabo witwa Compaore, abaturage baramwirukankana mu gihe yari arimo nyine ashaka guhindura itegeko nshinga kugira ngo abone uko yongera kwiyamamaza. Ibyo ntibyaciriye hariya muri Burkina Faso gusa, byaje no kugera no mu karere k'ibiyaga bigari nyine. Mwabonye ejo bundi uko abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo basimbutse rwose bakavudukana nyakubahwa Kabila, ndetse bakamuha agasopo bakamubwira bati nitwe dufite imbaraga, nitwe baturage, nitwe ubutegetsi ni ubwacu butangwa na rubanda, niko revolisiyo, niko repubulika iyoborwa. Ibyo mwarabibonye. Hagati aho rero abarundi nabo bari barekereje barabibonye ibyo ngibyo. Nta shiti ko ibyo bintu byabaye muri Burkina Faso byahereye mu Barabu bikajya muri Burkina Faso bikagera muri Congo, byabaye nk'inka inspiration yatuma abari mu Burundi nabo bashobora kumva ko wenda bashobora gukoresha ubwo buryo. Aho bitandukanye yego nyine nuko byose biba byitwa revolisiyo cyangwa byitwa abaturage, nuko nyine burya ibihugu bigenda bifite amaspecialite yabyo, bigenda bifite umwihariko wabyo, ariko ntibyanabuza ko hari n'abantu bashobora no kubyihisha inyuma kugira ngo babe bafata banabyinterpreta uko bishakiye, hanyuma nabo bashaka gukora nk'icyo. Nuko rero ikibazo cy'u Burundi cyatangiye mbere nyuma y'uko Congo abaturage babwira Kabila bati wikora ku itegeko nshinga, manda yawe izarangira mu 2016, amatora agomba kuba. Abamwe nabo abayobozi b'amashyaka ya politiki atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza mu Burundi, nabo bumvise ko ahari bashobora gukoresha iyo turufu bakaba bagira icyo bageraho. Ni muri urwo rwego rero batangiye no gukoresha gukorana na sosiyete sivile, batangira rwose bavuga bati Nkurunziza ntashobora kwiyamamaza, ndetse banarema opinion, barema na opinion kuko ngira ngo murabizi ikintu gihe tugezemo, ntabwo ubutegetsi ntabwo bukiri butatu gusa. Kera twajyaga tuvuga ngo ubutegetsi ni butatu: executive, legislative na judiciaire, ariko muzi ko muri bino bihe bya nyuma ubutegetsi bw'itumanaho nabo bw'itangazamakuru ari ubutegetsi bukomeye cyane kandi buyobora opinion y'abantu. Ku buryo rero izo sosiyete sivile zifatanyije n'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi zahise zitangira kurema icyo gitekerezo cy'uko Petero Nkurunziza atagombye kongera kwiyamamaza ko izaba ibaye manda ya gatatu. Icyakora Petero Nkurunziza nawe byaje kugera nyuma koko adekarara mu ishyaka rye yuko ishyaka rye rimutanga nk'umukandida ko azongera kwiyamamaza mu mwaka w'2015 nyine uyu mwaka turimo. Aho rero niho ibintu byahise nyine bikomera, kuko Nkurunziza nyine yari amaze gutangaza ko yiyamamaje, nuko sosiyete sivile ikoresheje cyane cyane abantu ubona ari insoresore z'urubyiruko, ndetse hari n'inyamakuru ivuga ko ari abantu b'imburamukoro cyangwa se bazamaye ibobo, bajya mu muhanda nyine batangira kwamagana. Wareba koko ukumva ibivugirwa kuri social media, ibivugirwa mu bitangazamakuru, usanga ari abavuga n'abayobozi ba opposition, ariko waba bigaragambye bari mu muhanda, nta muntu wa opposition urimo, nta munyapolitike ugaragara, ibihishe inyuma, ntabwo bajya bagaragara muri ibyo bintu. Noneho ikindi aho ikibazo kidakomerera abakurikiranira hafi kiriya kibazo, basanga iyo sosiyete sivile yo ni bande, ugasanga nabwo ni ibintu bidasobanutse, ahubwo hari abantu bigita ngo ni abasosiyete sivile, ariko mu by'ukuri wareba ugasanga ni abantu les anciens dignitaires ba regime ya kera kubwa Buyoya, ugasanga nyine nuko ikibazo kimeze. Imyigaragambyo yarabaye myinshi cyane, abantu biroha mu mihanda
bavuga ko badashaka ko perezida Nkurunziza yiyamamaza, bavuga ko nyine ari manda ya gatatu iba agiye gukora, kandi ko batagira batakora ku batemera ko perezida yakwiyamamaza manda zirindwi ebyiri. Ku ruhande rwa Nkurunziza bo bakavuga bati itegeko nshinga urundi bugenderaho buvuga yuko perezida wa repubulika atorwa, hari ibintu bibiri aho ngaho bivugwa. Icya mbere, atorwa se atorwa ko hakoze icyo bita suffrage universel, ni ukuvuga ngo atorwe n'abaturage bose. Icya kabiri, agatorwa mu gihe cy'manda y'imyaka itanu ishobora kongera gutorerwa imyaka ibiri, ni autre fois, ni ukuvuga ngo ishobora kubaho inshuro ebyiri gusa. Nuko opozisiyo nabo batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Nkurunziza, icyo gice bakagikontara, aho bavuga yuko hari amasezerano yarusha. Ayo masezerano yarusha rero hakaza n'ikibazo, kuko amasezerano yarusha ntago bigaragara mu by'ukuri umwanya ki ayo masezerano afite par raporo ya constitution. Dusanzwe tuzi ko mu by'ukuri ibihugu biyoborwa na constitution, yego ntagamo n'andi mategeko, ariko tukaba tuzi ko constitution nyine ari ryo tegeko riruta andi yose y'igihugu. Nguko rero ko ikibazo kimeze kugeza n'uyu munsi. Abaturage bakomeje kwigaragambya mu mujyi wa gace ka Bujumbura gusa, ni ukuvuga mu gace ka Bujumbura gusa niho hari ikibazo. Ahandi mu baturage, mu giturage, abaturage baratekanye ndetse banemera ko Nkurunziza rwose ari umuntu wabo ukomeye cyane. Sinarangiza iyi introduction ntavuze ko ku itariki nyine bigeze mu kwa gatanu hagati, ubwo imyigaragambyo nyine yari irimbanyije, abaperezida b'umuryango wa East African Community bashatse guhurira Dar es Salaam kugira ngo baganire kuri icyo kibazo, banarebe uburyo kinyine gishobora kugira ingaruka ku karere dutuyemo. Nuko perezida Nkurunziza ubwo yari ariyo nyine, hari abasirikari bagerageje, agatsiko k'abasirikari kagerageje gukora coup d'etat kayobowe n'umujenerali witwa Niyombare, ari kumwe n'abandi bitwa ba Sirilo n'abandi bandira yirukiye Sirilo n'abandi ba cyakora iyo coup d'etat yaje kuburizwamo, nuko perezida Nkurunziza aragaruka ku buryo ubwo abantu bati bise habaye mu rujisho, abantu bavuga ati sino noho coup d'etat yije mite ese coup d'etat yakozwe n'abakoraga imyigaragambyo, umva nyine hajemo akantu kameze nk'urujijo. Ariko nyuma yaho niyo coup d'etat imaze guhoshwa, imyigaragambyo n'ubu irakomeje ariko igenda igabanya ubukana, ku buryo aho bigeze biragaragara nk'aho leta ya Nkurunziza iri kugenda igaragura ko kontrole. Ndetse ejo bundi perezida yatangaje ko amatora yari yarigizwe inyuma azaba noneho ku itariki ya cumi na gatanu ukwezi gutaha. Ubwo rero ngo uko ibintu bimeze, Bujumbura haracyari iyo myigaragambyo hato na hato, ariko bigaragara ko igenda icika intege. Burundi leta nayo iragera ikomeza kugenda iba maso kugira ngo hataza kuzamo ibindi bikomeye nk'iby'intambara cyangwa iki, hanyuma nguko uko ikibazo kimeze. Abaturage benshi bakomeje guhungira mu Rwanda, ariko igitangaje bikaba bigaragara ko ubwo banahungaga n'iyo myigaragambyo itaraba, abaturage batangiye guhunga n'imyigaragambyo itaraba, batangiye guhunga nta kintu cyari cyari Burundi, ugasanga nabwo hari ikindi kintu wenda abari muri studio turumze kubyungurana n'ibitekerezo turebe, aho wasangaga amabisi abategereje ndetse abantu birirwa bahamagarirwa gutaha guhunga. Aha ndagira ngo nibutse ko minisitiri w'u Rwanda ushinzwe iby'impunzi n'ibiza yigeze gutangariza kuri radio BBC yuko bahaye ubuhungiro abantu bari mu Burundi n'abatarahunga bagahabwa ubuhungiro. Ibyo ni ibintu byari bigare, ntabwo bisi ibyo bintu ubwa mbere nari mbonye mu mateka y'isi, aho abantu bahabwa ubuhungiro ubwo bita nyine prima facie ariko batarahunga. Undi se ukajya no kuri radiyo ukanabashishikariza guhunga, kuko aho ngaho hari n'ikibazo nyine abantu bari buze kugisesengura wenda kubera ko umuntu ashobora no kuba atahunze n'ikibazo cy'umutekano akaba yahunga n'ibindi, cyane cyane ko kuri ibi bintu byerekeranye na migration force nyine hari igihe ibintu byivanga, ugasanga nyine n'abahunze wenda ubukungu bashobora kwiyitirira umutekano mukeya, cyane cyane nyine iyo bahunze nyine umutekano mukeya nyine utaraba ukazaba nyuma.
bigaragara ko ashobora kuba harimo ikintu cya preparation cyangwa cya planification. Muri make rero iyi introduction naho nkoze ndumva wenda hari icyo yabifashije undi wawe muri studio wenda hari icyo yumvise nabana hashyizemo yacyongeraho, ariko muri make nuko ikibazo kimeze nuko cyatangiye nuko kimeze. Ku ruhande rumwe hari abavuga bati inkuru nziza ntakwiye kwiyamamaza, ku rundi ruhande leta ndetse n'urukiko rushinzwe kurinda ubusugire bw'itegeko nshinga bwemeje ko perezida Nkurunziza ashobora kwiyamamaza ko nta kibazo. Nguko uko bimeze, hagati aho ngaho haracyari umwuka w'ubwoba muri Bujumbura, hanyuma rero ariko mu karere k'igiturage akaba nta kibazo bafite. Murakoze, ubwo tukakomeza tukaganira. Urakoze, uduhaye incamake y'uko ikibazo ubona cyatangiye naho kigeze. Uwo yari Bwana Gahunde Chaste, umwe mu bayobozi b'ishyaka Ishema ry'u Rwanda, waduhaga incamake ku buryo ikibazo cy'i Burundi giteye muri iki gihe. Aha niho turangirije igice cya mbere cy'ibyavugiye mu rubuga rwa Twese rwo ku cyumweru tariki ya 14 z'ukwa gatandatu 2015, rwibanza ahanini ku bibazo bivugwa ubu mu gihugu cy'u Burundi, ku mpamvu zabiteye, ku migambi n'imyitwarire ya opposition na societe civile y'i Burundi, hamwe no ku bihugu by'abaturanyi nk'u Rwanda cyangwa byampatsi bihugu byerekanye ishishikara ridasanzwe mu kwenyegeza akaduruvayo kaharanguwe. Biracyaza. Iyi ni radio Ijwi rya Rubanda.